Na Ruboneka. Uwineza Rene akina he? Kiyovu. Kare cyane. Haravamo Rene na Mu buryo bworoshye. Haravamo Rene na Ruboneka, Rene na Ruboneka barasigara. Kazungu agize atya ngo Mbere se bavanaho Muhire Kevin? Ngo Oya, kare cyane. Umva abantu bavamo. Abakinnyi bo hagati bagomba Haravamo Obedi, havemo uriya wa Kiyovu. Rene. Rene, havemo Ruboneka. Na Ruboneka yagenda. Ruboneka yagenda, Na kuko Ruboneka Amami yateye. yagenda. Reka turagenda umwanya ku mwanya. Ruboneka niwe utagira umwanya. Mutadusubiza inyuma, mutaducanga. Twabonye umuzamu Adolphe Hakizimana, tugeze muri médiane, kuko Karenzi yaduhaye ingingo ituma tubona nta mudefanseri uvamo. Ni bakeya. Abadefanseri ni umunani, ni babiri babiri. Tugeze muri médiane. Médiane hagomba kuba ari batandatu, batatu babanzamo n'abasimbura. Batatu b'abasimbura. Abasimbura. Ubwo hasi Turabona ko Ruboneka avamo Ubwo ni n'Uwineza. bangahe? Ni umunani, haravamo babiri. Agavamo babiri. Mugisha Bonheur arasigara, Jihad arasigara, Great arasigara, Muhire Keva arasigara. Ese kuki mukuramo Ruboneka? Karisa arasigara. Keva Sahabo agasigara. arasigara. Inde? Kuki mukuramo Ruboneka, Keva agasigara? Kandi Keva avuye hanze, urwo ni urucabana. Ariko avuye hanze Gukina gukora hanze iki? si Avuye Juba. Twavuze ko umukinnyi wese wategewe indege akaza. Karenzi, Kevin niwe mukinnyi ukina ku 10 mu Rwanda w'umusimbura wa mbere Icyo koza amaze igihe kirekire. ku 10. Biroroshye. Ku 10 biragoye. Niba ushaka kugira ngo byorohe, jya gukina Abakinnyi hanze. dufite. Duhora tubivuga. Jya hanze. Niba ushaka Niba ushaka kujya jya iburyo. hanze, ari byo kubangura umukinnyi wo mu Rwanda. Ushaka kujya Somaliya. Nta gaciro gahari ku mukinnyi Bivuze ukina ngo mu Rwanda. Ruboneka, ubwo ni ubutumwa bureba Ruboneka na ba Claude. N'abandi. Ubu mu diaspora w'i Juba. Iyo utangiye kwerimena. Ayo mu diaspora. Uretse ko barakomeye. yakinaga akiri mu Rwanda. Iyo aza kuba Keva hari akiri mu umukinnyi Rwanda yakinaga Amavubi, ntabwo yaburaga iminota 25, 30 yo gukina. N'ubundi Kevin n'ubundi akiri mu Rwanda yishatsaga Ruboneka. Keva umwanya. Yicazaga Ruboneka nyine. N'ubundi akiri mu Rwanda. Ko ntibakina umwanya umwe? Ruboneka nta mwanya agira. Ruboneka akina Muri APR umunani. amukinisha nabi Ruboneka. Iyo ubona muri APR amwengeka ku 10 se? Nta mwanya agira Gukina Ruboneka. ibiki? Ni ukumuhengeka Niyo mpamvu nyine. Keve yamaze kumenya gukina ku 10, niwe musimbuka, ngo niwe banzamo Sahabo, umusimbura aba Ruboneka. Ntabwo gusa dufite bakina ku 10, hari undi se? None se, Kugeza ubu tubonye batatu. Icyo mbaza, Ni ubwo Adolphe. umusimbura Gerete yabarinde? Adolphe, Obedi na Rene. Ni Jihad, si Jihad? Umusimbura Ni wa Jihad. Jihad, Jihad. Umusimbura Mugisha Bonheur ninde? Umusimbura Bonheur. Gatandatu ni Jihad. Jihad nawe. Nanone. Okay. Imyanya yambaraye. Ni Jihad, nuko ariko bimaze n'igihe bimeze, nuko bimaze igihe bimeze. Banajyaga numve buri mwanya umukinnyi ubanzamo n'umusimbura, numve niba biri Imbere ndashaka Umukinnyi gukuramo ukina hanze ntakorwaho. Tujye imbere. Mbibutse, umukinnyi wategewe indege akaza. Uriya mwana akina kangahe witwa Karisa? Simbizi. Uriya asanzwe Apfa kuba ahamagarwa. ari muri médiane. Sound ujya uhamagarwa. Kalisa Sven. Cyane. Ariko Ubwa ntabwo mbere. Yavuye hanze. Steven Kalisa. Ari muri médiane. Ese arakina nyine? Arakina Ntabwo se? ariko se arakina, ari afite Amavubi. N'ubundi mu babanzamo ntarimo, ariko agomba gusimbura. Bamutegeye indege, ntabwo yabisabye ngo mumuhamagare. Ariko Ntabwo yategeye indege ngo abakinnyi nizere ko batavunitse. Ikimuha icyubahiro ni uko akina hanze. Abakinnyi nizere ko Ntabwo batavunitse. wambwira ngo Noneho i wasize Burayi, Kalisa. noneho i Burayi kazi. Ntiwambwira ngo wasize Kalisa ngo ushyiramo Ruboneka. Kalisa niwe Ibyo wabwo ntibishoboka. ukina muri Luxembourg. Muri Luxembourg mu cyiciro cya gatatu. Cya mbere. Cya gatatu. Akina mu cya mbere muri Luxembourg. Ya kipe yitwa Aya ntabwo wahamagara umukinnyi wo mu cyiciro cya gatatu. Akina mu cya mbere Luxembourg ariko. Luxembourg. Dushaka abandi babiri, dushaka abandi babiri. Muragira ngo ni umunsi wo Magnifique. kubeshya. Dushaka babiri mu bataka. Mu bataka harimo abakinnyi Dusigaje abantu babiri. Mu bataka nkuriramo Byiringiro Akina Rage. mu cyiciro cya kabiri muri Luxembourg. Cya kabiri. Luxembourg. Adolphe. Adolphe haravamo Rage. Lorenzo. Ntaraguvamo. Mu bataka ko mbona ni ishyano ryose. Babamuga 11 mu mubare. Abataka. Ni benshi cyane. Abataka haravamo Byiringiro Rage. Ndimo ndabona habanza kuvamo. Ariko se murabizi neza ko ni 26 cyangwa ni 23? 26. Niyo. Kuki president zifite 23? Mbese rwo ari itegeko umutoza Ubwo yavuze nibwo ko yabihisemo wenda. Niyo David. Umutoza Yavuye yavuze hanze, ko ntakorwaho. Agiye ejo bundi. Hanze saraki. Kazu agiye ejo bundi. Iwabo ni hano, bajya gusura. Ntakorwaho. Ntiyasabye ko Ahubwo araba agiye bamuhamagara. gusura mu Niyo rugo. David ni Mwinyobya. igishyitsi. Ntabwo yasabye ko bamuhamagara. Ubundi se kuki bamushyize mu bataka kandi ari umumediyateri? Ni umuplaymaker, akina ku 10. Ni umukinnyi ukina Akina- satira. Si 10, si umumediyateri. Ubona abantu forwards. Bashobora no kumugira umuwinga bara Bashobora bose. kumugira umuwinga, Magnifique, wamugana. baragaragara bose. Nabazamure neza, ubu turi kwibutsa cyane ku Mugisha- ba forwards. Dukeneye abakinnyi babiri gusa. Ruvuyanga ngo kuri Ruboneka acira birarura Ruboneka. Byiringiro Rage. Aryamyeho ewa. Arasigara. Abakina mu Rwanda, Byiringiro Rage. Ubwo se ari Rage na Gilbert Mugisha barafinda, ninde wavamo? Wahoroheje turebe. Barafinda ntakorwaho, Barafinda ni umukinnyi w'Amavubi nta Marvin, oya, ni babiri. Cira birarura aho. Ni Rage Oya, na ahubwo Barafinda. cira birarura, cira birarura. Ni- Rage ntabwo yavamo asizemo Ubwanjye Barafinda. sinkeneye n'impaka. Mucira birarura. Ni Barafinda na Rage. Bagomba kuvamo. Ngo? Wowe uravuga ko haje mawinga hatari banyerera, uracyavuga Barafinda. Ese ubwo urumva? Ah, nyine nanjye ndi kuvuga ko Barafinda agomba Karenzi ubwo aravuga ati muri bariya bana bavukana batatu Barafinda amaze imyaka Harimo 20 imyambi. muri shampiyona. Dore umva, Amaze umva. imikino 51 adatsinda igitego muri Dore ikibazo shampiyona tugira. y'u Rwanda. Nyine ari Nubwo tuvuga ibyo ari byose, Barafinda ntidushaka na Rage, ninde wavamo? Umva, Barafinda ntakwiye no kuba yarahamagawe. Dufite ikibazo cyo kudashaka impinduka. Okay, impinduka Haje abakinnyi zagize. bashya twemera ko bakomeye, ariko turacyari Aya ntabwo Ntabwo turababona. twemera, kosora. Ntabwo turababona. Tuzabemera mu kibuga, ntabwo turababona. Bampamagara ikiza Kutwiga. Aho bavuye baremeza. Oya, Byiringiro baragenda, Barafinda ntabwo bagomba Ntibagomba guhamagara, icyo nanjye ndacyemera. Ariko Byiringiro baragenda, Urumva Barafinda turi mu bintu ntabwo bagomba bidahinduka, turi mu bintu bidahinduka. Reka bafate abashyashya bahamagaye, tubanze tubababone Nyine. bajye mu kibuga, baba Barafinda babe Basezerewe, ariko turababona bagiye. Bagiye. Babanze basezererwe. Nitubona ko igihe gitaha bazakenerwa, Bazahamagarwa. nibwo aba baje batazahamagara. Ariko ntabwo ushobora Ariko ntitwahamagara abawinga Ngo twemere.